Hanyuma rero dukubita tubangura duhere ku muhuro mu mahoro muri iyi weekend wari utegerejwe na benshi. Twabonyemo dutendo, twabonyemo dushya, twabonye abakobwa b'amakanzu burira uruzitiro, twabonye abo polisi ngo no kubagorora imbavu, ngo polisi yatugoroye imbavu, twabonye oya ntacyo bitwaye. Burya ibintu reka nkubwize ukuri mutangaza, ikintu cyiza nk'iki abantu bahururiye hatabonetsemo n'utu tuntu, ariko icyiza minisiteri yabivuze neza, nta muntu wahapfiriye nubwo tutishimiye akavuyo. Sibyo, urabishidikanyaho? Oya, icyo mvuga nta muntu wapfiriye, ariko icyo twakishimira kuri uriya muvundo wari uhari, abantu bari bafite impungenge ko hashoboka kubona n'abahasiga ubuzima bitewe nuko wenda bahirika. Icyo tubanze tukishimire ko abantu bose bari amahoro, banavuye kwa muganga wenda asigaye y'umwe uko byatangajwe cyane kubera inkoni. Bamwe buriye inzitiro, inzugi zivaho, bamwe bikoreye inzugi za stade bakazinjizayo, abandi barahiritse b'inyuma, urumva uwaho imbere agacaho bagahita awukandagira. Uruzitiro ntirwaba ari rugufi? Abandi baravuga bati kurwa arena ari rugufi ko batararuca. Ariko abantu badisipurine y'umupira n'abadisipurine ya basikete biratandukanye. Yewe reka cyane, biratandukanye. Ndi kumwe na mutangaza abantu muri abafana bagiye bose babangana, ntabwo nyine bangana ariko n'uburyo biyubaha. Oya, hari umubare munini, ariko nanone nibyo nanjye ndabyemera, ntabwo disipurine yewe ntabwo ari zimwe, muri arena wari wabona abisize irangi keretse iyo babishyuye. Oya, rero uriya mukino n'uwabize nabyo tubitwaho, ariko football ni yacu twe suwize n'utarize umuturage hano ku muhanda arayisesengura umukarani mugahura akavuga ati ikipe yacu preze irayisha akamuguruka namutuka muyedi. Wari wumva umumotari ukubwira ngo patriot agutwara akubwira ibya Rayon cyangwa ibya Peranyongo. Hanyuma rero reka tubyinjiremo neza turebe icyabitero nyirizina n'ikihe gituma uwo muhundo ubaho, kuko ahari stade nini hose siko abantu haba umuhundo. Mfite abashuti banjye urabizi ko natuye imigina iyi stade, hari n'abantu bavuye mu ntara bariraye hariya mu tubari gusa, sibyo, bategereje ko stade ifunguka. Iyi stade twavuye aha mu kiganiro dufite amavideo yerekana abantu bamaze kugera hariya saa tanu, habaye rero igikorwa kimeze gite muri arena, urumva nyakubahwa perezida wa repubulika yarimo kwakira abajyanama b'ubuzima, sibyo, abantu ba futuboro bagomba kubashakira muri ariya mayira yandi, sibyo, nk'ariya nzira yo kwa bajire hano kuri CSS, sibyo, bakaba bagabana bakavuye bakaba binjira, sibyo, hakiri kare abashinzwe umutekano bararindiriye umukuru w'igihugu mpaka arangije, aje aza gusura stade nyirawe, urumva, anageze mabura n'abafana kandi bakabaye koko barimo banamukomera amashyi asura ni ikipe ya Bayern Munich na Paris Saint-Germain amubazire. Ariko kuri icyo kuri bari abajyanama b'ubuzima bari bateraniye hariya, bo bari iruhande rwabo muri arena, wabonaga ko ariko security, urumva umukuru w'igihugu ari hariya n'abantu bari kwinjira muri stade nako kavuyo nakubariye ahantu bari kunyura, sibyo, urabona kuri CSS uriya muryango warufunguye, yego, uriya wari umuryango udahita uhuriye na arena. Kuri CSS ndetse no kuri ntuza hano kuri polisi naho hari undi muryango, hari muri umuryango hano hahoze polisi, sibyo, nkuko bivugaga, sibyo, nawo wari umuryango udahita uhuriye na jewe, ni naho nanyuze njya gufata badge kuri Ferwafa. Urabona ko kubera ko umukuru w'igihugu yari hariya kuri BK Arena kuva aha kwa Rando bari bafunze nta bantu na moto yemere kuhajya, abandi bagaca munsi kwa bajire ari. Ariko umugani wawe njye nagiyeyo saa sita n'iminota nka 15 nasanze iyo miryango yombi nayo igifunze, nyine nicyo cyabagiye abantu bo birunze hanze ari benshi ndetse na hariya kuri polisi na wafunze, kuko ni umupira w'isaha 11 ugafungura stade asigaye amasaha abiri, stade ijya mu 45 utagiraho ni kakandi ka kera ka 20 umufundo utabura noneho bayifunguye nka saa 8 dikata kwinjiramo abafana ndakurahiye ni saa 8 none se umupira wanyu uzatangiye saa ngapi wa Bayern Munich? Saa 9 saa cyenda nta mufana wari uri muri stade uzi kureba umukuru w'igihugu yinjira, harimo bake, nyine ni bake ntabwo bari batarafungura, urumva, ikikwereka ko bagomba kureka abantu bajya muri stade pariti yabo akajyamo hakiri. Ariko tubanze twemere none bakabarindira twemere ko n'izi activite ebyiri zahahuriye nazo nyine ntabwo bye ntabwo zifite uruhare, ariko noneho umutekano w'umukuru w'igihugu ni ikintu gikomeye, urumva,
ariko none ibyo bireke iyo maze none no kugira iyo kese ko yabaye abantu ubashira gute ku murongo sibyo ese ubundi mutangaza ubegereza umuryango reka nkubaze urishuwa ko nubundi yari bwinjiremo harimo abantu cyangwa se uko byari bipanze yaragize yo ikanza yavuga ati se abantu ko ari hanze icyambere nemera kuba yarahari kandi umutekano we ari wo priority mbere bindi byatumye stade itinda gufunga oya ntago ari cyo cyabiteye icyo nuko bara niyo mpamvu icyo nitukemeranya nubona amaze guhirika umuryango mbo uko warubikomojeho umutekano wari ukajijwe hari iki wamenya niba byari byaginwe ko oya urumva mukuru w'igihugu barabandi barabajije buretse yaza kuba wenda ari byaginwe ko agomba kwisura abantu banarimo ntekereza ko amubujemo byarakozwe babigenye bari kuba bafite protocole birashoboka ko wowe birashoboka ko bitari byagenwe ko ko gye mpamvu bikubwira bano bashinzwe umutekano wiwe kuko nkaha bamaze kubona bahiri ku rugi urumva bari yizi ubwabo kuko nkaha umukuru bamaze kuza arabwiye ati kubera iki mutaretse abantu bakabagiyemo mbere akabasangamo kubera ko ahantu umukuru w'igihugu ari buge abaturage baba babateguye bakahagera hakiri kare bakinjira muri iyo nyubako hakiri kare yangwa n'umutekano uje mu buryo ariko niba hariya barakomeje kubinjiza nyuma bashobora kuba ibi bitari byateganyijwe ko ari bubasangemo kuko ntekereza ko abategura usanga araciyemo agira ngo barimo kandi batarimo kuko nanone ntekereza ko abategura ibi byose baba babibwiwe si byose haza kunyura haza yego ubwo rero bigenze gutyo foste bigenze gutyo ibyo ngibyo rero byateje akavuyo inzugi ziracibwa ubwo yavuga inzugi twantureka kujya ku nzugi abaturage bamwe foste bamwe bitura hasi bamwe baburira umwuka foste iyo wenyo kese sibyo bibonye bigenze gutyo kandi match igiye gutangira kandi match igiye gutangira sibyo polisi ndayacu niba bazayongera amahugurwa niki sibyo shakisha uburyo bano bose bajya kuri ku murongo umwe sibyo genda garuka bahagaze hafi y'umuryango none se wagereza abaturage umuryango bari batuvuga amatsike bari ibi bintu byo kwakira iyi match byaratunguranye ntibyateguwe ariko namwe yo mwakiriye abantu ku muryango ntabwo byateguwe niyo myinjirize niyo miryango n'abari ku miryango ntibari bayi ntibayimetrizaga neza abantu binjira mu buye buryo bazacaye nabyo n'ibyo byose ariko protocole uyo wageragamo imbere umaze kurenga hano polisi gusakira n'ibice byose uyo wageragamo imbere abantu bose baragupa tokoraga kandi bari barimo beza wibuka abasore bose n'amakumi n'inkumi zari zuzuye muri stade wamaze kugeramo imbere nta kibazo wahuraga nacyo iyo babwiraga nimero bahitaga bakurangira yari inyuma ariko n'ubundi na ko Denis ahantu hose habaye event akajagari gakunda kuba kuri ya miryango na za Nyayo Stadium abazihirikaga baba bazihirikiye ku muryango n'ababa baheraga umwuka bawuhereraga ku muryango bitewe n'uko bari kwinjira bigoye ariko iyo winjiye nyine uba wagezemo byo birumvikana kuko impamvu bikubwira na stade iyo habaga match ikomeye stade regionali nabwo habaga kavuyo gutuma abantu bahirikana ku muryango ni ukubera iki buri gihe bibaho sibyo ni strategy bagomba kwiga ino ni stade none bavuye kuko stade k'2005 sibyo bamenye ko ini strategy birimo n'amabisi turaza kubigarukaho sibyo n'amabisi azana abafana kuko ahandi usanga ari 13 ku muri ambasade ya mpuzamahanga cyangwa amabisi manini akajya bageza ahantu runaka bakava mubaza aho bajya yego sibyo ariko habeho n'ikintu cyitwa kumenya ngo abafana iyo bazi icyarimwe gutya na gutya mbarindane sibyo mbashyira hehe gutya kuri gahunda hagati y'urugi harimo spacing harimo spacing nit sibyo ubona na bya byuma bajya banyanyuranyamo none nakura twije muri VIP cyangwa se wabonye uburyo bya byuma bidacoba gutuma uteza akavuyo cyangwa biriya bajya gutambika kuri ntuye kuko uburi kure y'umuryango hose byari bihari nyine ariko barinze bajya abafana abafana barabiteruye babikuraho polisi irumirwa polisi ahubwo yabaye professionnelle nyine yanze kurwana iyo kiboko yari kwica abantu hari singubeshye nati ya gazi zigira gutera abantu bya byo uyu mufana wa APR muri bari aba bari kumwe na Rujugiro bameze nk'abasirikare babambaye utuntu kwa twagisirikare yafashe ibintu nka bitataraterura jugunya hariya abapolisi baravuga bati ntacyo tugutwara natwe twabonye ajya kubiterura ajya kubinjije Leonida ajya kubiterura agenda ajya kugera ku cya cyuma wowe wamurindiye waruri muri espace ye wowe nuko uvuze ngo yego ngo ntacyo tugutwara ngo baje bicume cumira hano ngo bajye bifata mu kubiterura abo bantu bagiye kugera kuri cya byuma yamaze gusikanwa itike yego yagiye kwagira ate nuko
uba wateje uba wigire mu burangare bwawe wa muntu akagucinga akavuga ati kanyanyagire sibyo akagucinga mu burangare espace ya byuma nibituma hajya mu espace nyine siko bimeze babicagamo ngo twaciye muri VIP ntagari kubyara bimeze karakuma kato barahirikaga bakinja polisi sari haru umuvana ni yatinyaga inkoni bya byuma ngo babiriki cyane fata nk'iyi video uyu mukobwa ari kurira none se na mu polisi ufite iki kintu kingabo zabo ni inkoni ntibari bamuciye amazi se bira babiriki umuhungu ratarayo nda yabanje yisegeze umugore we aramanza ramuzi oya bari benshi none se oya reka ngo none se umva umva ikiri hari ahantu ibintu byari out of control nta control yari hari ngo umuntu yuriye uwo mu polisi ahubwo nawe Ministeri ku ruhembe rwacyo ni ferwa viri gutegura ibi bintu nibande ni ibintu abantu bakubisaho ngaho tujye gutaha stade amahoro ariko je navuga ni imyiteguro yabyo nta myiteguro next time bizaba byateguwe ariko je nkanumva kurundi Rwanda amashyushya abantu bari bafite stade amahoro je nkavuga nti ntabyacitse niho nahereye kuvuga ngo niba nta muntu rwose wahaburiye ubuzima kuba abantu bari bafite amashyushya ibyo ngibyo bibaho rwose ahantu henshi ikintu abantu bafitiye amatsiko gishobora kuba nakubwiraga nyine iyo abantu bamenya ko kino kintu ari gishyashya bakagiha icyubahiro cyacyo rero ndase sibyo icya mbere cyo mutangaza bagakora protocole haje n'abadafite amatike nyine bose baguma profitiramo abo badafite amatike rero nabo bagasunika bakinjira kugira ngo baprofitire muri kakavuye icyo ngicyo rero noneho niyo mpamvu twavugaga tuti ibijyanye no gutegura igikorwa kurenye harya ni kurenya nta koko kizahabe cyo yazayifungura cyangwa se kurenya ubwo genda ndanahashaka indi match mutangaza cyangwa yahe nande uretse ndashaka u Rwanda na Uganda uretse ndacyakomeza match agishuti cyangwa se umunsi umukuru w'igihugu azaharahirira abaturage ntibazajyaho kandi ari benshi oye bazabashyira ku murongo abo ngabo ntibazinjira se kandi nta abona ngo barimo bashaka kwinjira umuntu byane yakubwiraga ntago ari byo kwinjira ari n'ubuntu ari nta n'umupira uhari abanyamupira ntago bwiye ngo batandukanye yose akavuyo nakavuyo ubwinshi bagomba kwitegura bakavuga bati oya hari uzamugerega umupira ugiye muri enjoyment ugiye mu bintu byo kurya hariya n'uburyo ugenda ni nko kujya gusenga hariya bazakubwira ngo umurenge runaka baji ba mudugudu bande muri jire kaza sabo muri ariko umuntu wivanye nawe n'amaguru cyane uvicaga kwinjira muri cyagikorwa n'umugeranye ngo arajya kwiyahura mu kiboko ariko uwo ko wishiye uvuga uti ngiye no kuvana pere yanjye muri stade cyangwa ngiye kuvana rero yanjye ibyo bitandukanye na biriya kaze abo buzima ugeze numva tuvuga muri arena bari kiboko kandi bari benshi uko byagenda kose niba hari stade zahandi zijyamo 180 ahubwo Foste shakwibaza bakinjira neza kandi ari benshi ntikabeho Foste turashakwibaza hagakwiriye kwiga ubwo buryo abandi bakoresha natwe tukaba aribwo dukoresha umunsi noneho basket urumva nka bare yahuriranye na match ya Rayon Sport bihani byagenda bitariye basket ariya muri arena irimo na football irimo nabiriya bikorwa remezo biba byegeranye nka kuriya nabyo burya nubwo yego ni byiza byiza biba bisa neza kuri ntuza ariko bisaba parking za zindi iyo bisaba protokole kwitegura kare ukamenya ngo abafana baratangira kwinjira sanga ubonye bari abaturage uburyo banganaga mu muhanda bataha urumva buriya nubwo remera ari strategy nziza y'umupira bitandukanye n'uko inyamirambo yiwe tukabaga turi ku ruhande kuko umuntu wa Kicukiro ashobora kwimanukira n'amaguru akigira sonatibe agakomeza uw'igikondo nuko nguko sibyo uwa Kimironko nuko uwa Kinyinya nuko n'ugikabuga nuko urumva kubera stade ahintu ituriye ariko umunsi nakubwiye ngo basket hari akantu uretsemo igikorwa kimwe ubundi cyari kuba mu gace kamwe ikintu nacyo kikazaba oya nyine ni ukugira ngo strategique
ariko bigaragaza oya na cyo mutangaza ari kukubwira ariko mubwiye ibihumbi 10 bya baskete biri muri bize n'amamodoka parking ibihumbi 45 ibihumbi 40 nabyo biri muri stade amahoro stade amahoro ubwo ni 55 na 5 biri wenda biri aho mu nzira zitandukanye amamodoka no no amamodoka twaburaga za byagenda bite cyangwa umuturage yivanga vanze n'undi oya ori inori cha ikiruta ibindi nuko abantu bari bafite amatsiko n'iriya abantu bataguza amatiki baje guteza kavuyo haraba n'abaturage nundi wese buretse mutaza nundi wese yabonaga stade amahoro amafoto aturukamo imbere nkeneye kugeramo ayo matsiko rero yatumye bibaho je mamya ko mu matches type bitazaba wenda ari kubikosorwa n'abafana dukomurutse n'ingasire n'abafana natwe niba polisi urwego rwacu rw'igihugu ruvuze rutabantu mujye ku murongo bajye ku murongo kobera ko hari umuntu umbwiye akantu zarebe tuvuge wenda ari umukuru w'igihugu ari ukuntu umuntu avuze ati hariya n'umujepe akakubwira cyangwa uri duhagarara ariko rero abantu twubaha inzego nyine nibyo twavugaga niba ururiru urashitigana kwa polisi n'ikigano kuba ahubwo uri umujepe ni iyi nuko we agushamaza kwinwigiriza warakureba arakureba isura ye n'uburyo abayambaye isura ye ugahita wibwiriza kuba inzego twumahinze muri gushyigikira nibyo mpamvu nakubwiraga oya impamvu ubu hano nuko abapolisi reguhorana nabo ngo umuntu aruriye ngo polisi ngo arakurebye kandi uri kurira uri gukora amakosa kandi ubu mutangaza iyo hagira abakubitwa nk'inkoni tukabona nk'umuntu polisi irimo iramubabaza cyane yaba ari inkuru yaba ari maje sagute ndashimira polisi yacu nuko nawe uhapfiriye nani kiboko cyariwe cyawe abantu bashobora kurira kubera amatsiko na polisi ikabibona atabantu oya ubaye nk'umupolisi munakurira uruzitiro uhari akurira akagera wamubuza uramubuza uramukurura uranatera uragekeze niba udafite uranamuterura cyane rwose uragenda hirya ariko niwakubita ni tekinika nyine biga nta wamenye buriya fosite turabikontirawe kugira tujye ku mukino polisi rwose simba nenga ibindi bintu ariko mwongere ubuseriye bw'amastade kuri stade cyangwa se oya n'abajinzwe bazana abashinzwe umutekano b'abastade ati bandi mwege mujye muri kilometero mu kontrol gatete umukuye ku mugati oya nyine gatete nyine iyo navugaga bazane ba gatete stade iramurenza oya bazane ba gatete benshi iyo nanjye navugaga gatete yari yazanye benshi hari benshi barana bari muri tribune ndashaka bahagarara hari hanze no hanze bari bahari urumva hanze aho kuvuga ngo kubazimye kubazimye reka bari bahari aho yabwishi bw'abantu mutangaza ubwishi bw'abantu abantu bo bari yari yabandi byabindi nakubwiraga bya polisi yicecekeye hari umwe muri bari abagatete wese azaterura kira gifana cya peri arenza ajugunya inyuma nanjye nibyo nkubwira nanjye nibyo nkubwira bakagombye kugira uwo bazana abagatete uterura nka bafote nka batanu akajugunya igira akashira ku ruhande akajugunya igira kwe mugende ariyo mpamvu ngiye nkubwira ngo biri usanze riyaje ya riyagaze ari ku muryango uzuye hirika hirika ibyo byuma sibyo rero ndabarikanga ariko umupolisi uramwinjira haranayandemboye urumva akavuga ati reka ndeke gukubita umuturage w'abandi aya mafoto adasohoka ejo bakanyifungira we n'umuntu ariko uriya mubawusa nawe yagukora nawe wamwumva niyo ndasi yakubwiraga niyo mpamvu nkubwira ngo bongera mubawusa bo ku kibuga sibyo kuko ino stade ni stade nini polisi igihagara nayo muri esipase zayo urumva yakwenterevye na nyuma urumva ariko babamusaba bari bakora ku kibuga mpamya ko nibijya ku murongo na minisiteri yaba minisiteri n'igihugu reka twabihereye no mu matike no kugura amatike byari ibibazo n'abanyamakuru kubona baji hari abaturage basanzwe baje bifatira baji abanyamakuru bahageze ngo ndi kuri lisite wahwininnye wakererewe bati baji yawe bayitwaye yitwariwe n'umuturage kuri kategori zose ari harimo ibishyashya hanyuma rero icyari gitegerejwe mutangazaji ni umukino w'aya makipe abiri naho umukino we twarasekaga twavuga ati ntakintu kirimo ntakintu kirimo igisigaye ni amazina y'ikipe zigiye kujya mu kibuga gusa urumva yego twaraje rero ku kibuga ikipe zombi ziza ku kibuga Rayon Sports wari imaze iminsi yituna abantu tuvuga ati harimo abakora imyitozo bari mu matesite bari mu biki hari n'abo ngo Kevin yasanga muri tiza akavuga ati wowe nindakuzanye hano sha iyi kipe wambaye umwenda wayo urabuze agahita kunyanyagiza yari afite ukuri urumva ko harimo abantu
twabonye batari bari ku rwego rwo kwambara umwambaro wa Rayon Sports. Nese mbore kaba nese ko nta bakinyi yari ifite mwagira ngo bigende bite. Nyine kandi yari yemerewe gushaka bishaka. Abakomeye bose shaka. None se ubu urajya gushaka Desire wa Marine. Sibyo? Haruna Niyonzima ari mu Rwanda. Ari mu Rwanda. Wabanje Haruna Niyonzima. Wenyine se? Ni benshi nabawe nabo bamburenga bose ugomba kubara. Ehe. Urajya gushaka Kabange wa Gorilla na Gorilla idashaka. Hari igifaru kitwa umurenga ari je bamburenga umurenga burumva umuntu yari bemerewe niba yiyemeje kugenda oya we yari yayemereye se hari ukubemererwa ahubwo kibaza we yari yemereraga yari kuyemerera ari kubemerera ko abo yashatse atari bo ba erija na bari bari ugiye kuzana uyu kokoete byibuza zana deinka abantu baze sibyo erija Arahari se. Ya mwesho ngo se nakayakina. Naya kina se. Ko twibuke kwa Rwakanyarugabo. Na stade amahoro yaje kureba match. Twarinjiranye rija rwose. Kwa Kanyabugabo niba ashobora kujya gukina kwa Kanyabugabo. Niba ari uwa. Noneze police ibyo bivuze iki ababwiye ati ngiye gutera ikiraka. Gatera ikiraka kwa Kanyabugabo. Reka ndeke kuvuga umuntu mwibanga mwaganiriye muri police turi kumwe buretse gato. Unafite ijambo muri police bari kufata decision. Bati yo baza bakadutira muhajiri twari kumuba. Ariko bajya gukuko ni match. Bajya gutira iki? None ko batiye se Richard ni wawe. Se Richard si uwamuhazi. Ariko uwo nguwo. Kabange se ni wawe. Uwo nguwo wenda bamufiteho. Kabange si wawe. Oya ngiye gitekerezo se ni wawe. Nta wamenye bashobora kumuza. Ariko muhaje. Uwo Desire se ni wawe. Umuntu amaze kutunaniza amaze kudukina mu ituye. Oya. Uwo Desire aboreyo yazanye si wowe yari kuzana. Umuntu amaze kudukina mu ikarita ngo tujye ngo tujye kumuzana mu ikipe. Oya oya. Iyi ntwaro nziza ari nziza. Use ko bazanye save yari yasinya kontra. Save yarasinye. Ariko nta masezerano afite mu yindi kipe. None se Nona se mwagira iyo kubwiye ko afite amasezerano muri ikipe ni ikipe ni police nyine. Umaze kumvikana n'umukinyi aragukoroze kabiri gatatu nguze kumwe amukoroga se nakantu wari ufite. Ahubwo niyo nange ahubwo nashyiramo Foster bikagira inzira. Eh ko hataje Foster ko arahari kumushize we. Si byo se rega n'ingiro turi gutanga. Oya ndi kuvuga Simbiga aho gushyira mu muhaje. Gwatubye ni arahari. Wamaze kunkoroga. Nashyiramo na Simbiga rwa. Oya usenga Imana kwahari. Kwahari. Ni wamuzana. We ariko mwebwe muri kujya nkabo. Njyewe ndi kuri icyo cya Kevin narimereye kuri icyo cya Kevin mutangaza ajya avuga ati ese abakinnyi baze baje. Yashaka abakinnyi myitozo Kevin wa kigenda kapiteni. Kuzana umukinnyi Musanze idashaka. Wazanye umukinnyi uzi Musanze. Ese ko muri kuvuga kuri Rayon Sports aperiyo yari bafite buzi. Abayo bafite kontra. Ko nta bandi yazanye gutira muzi. Nyine nuko nabo yashakaga. Ariko yo yari nafite 11. 11 n'abasimbu. Kandi nafite n'intare. Ifite n'abajiniyo. Iba muri competition. Ahubwo se Rayon Sports se niyo ntiri ifite yabayo bakajya kubabwira ngo umutoza abakinishe nacyo ni iki sinare apeli yigeze ishyira mu winare n'umwe mu kibuga waretse kujya kandi oya nare apeli ziratandukanye igitutureyo yari iriho ubwawe nawe urabivuga mbere ya mace Jean Fidèle rwose waramubonaga hariya muri Esperance avuga ati turimo turakora ibishoboka byose kugira ngo tubake oya yarimo arubaka ikipe so hanyuma rero mutangaza cyo ravuga ati nta kinini cyari gishamaje abantu amakipe araza ariko icyambere witwa Julien Meta abantu batungurwa no kutamubona kuri benche ariko hari yahageze yarahageze rwose tubwire rero byagenze bite kugira ngo Julien mugabo nitumubona ari ugiye gutoza iyi match Julien Meta rero yageze ku kibuga nibyiyumvire bari baraye akorana riza baza abantu bose babaza atapeli meze itati mu bakinnyi ushaka gutsinda match urumva peli yirishorongi kujya uzamenye nibyayo byabigoranye none dasa urumva ubwo yabazaga maneko ze atapeli se irabura abandi bakamugatse turajya kwita ku bya peli warebe ibyabo ufite ushobora kugerageza akabashyira mu kibuga urumva bamugatse ati ntabari babanyamahanga bafiya bose nabari Julien Meta ati oya ubwo se yabona abakinnyi 11 bari abanyamahanga batarimo abandi bakamubwira ati apeli ni wabo nimenya ibyayo ishobora kubazana urumva Julien Meta bagera ku kibuga nawe 11 wari waduhaye yari irimo abanyarwanda gusa uratubwiye uti keretse habayeho gutungurana bakaza nyuma yego hakiri kagize utungurana n'umuntu twumvaga aza kwataka nawe niyo yari anahari Taiba yaravunitse Julien Meta icyo yakoze yaraje ku kibuga ntiyigeze yita kuri adversaire ngo abanza neke amenye uwo ari we ariko ubwo mu myitozo no muri meeting pre-meeting yakoze apanga abajiniyoro 8 bisobanure neza ku myitozo yo ku munsi wo kuwa gatanu igihe ubuyobozi bwari buri muri Esperanza mu myitozo yafashe muri deka yakoresheje yafashe abakinnyi biganjemo abato abahuza n'ikipe y'abakinnyi bari muri test aba bose bahari abwira abakinnyi ati niyo kipe yanjye ya mbere
mamyitoze ko ngo niyo yari yakinye niyo yari yakinye neza nyine ikipe nkuru harimo kanyo neza harimo kadimu sibyo niwe munyezamu yabaraga kariwe zabanzamo oya kare kadimu yari gukinisha umwana bita mugisha Ive nico cyariye aba bakinyi ngiye aba nibyibuzana kadimu kadimu nyine yari ari kuri yabangaba ba Kevin yari yagiye muri abo bana Kevin ari mu bana yakoze ba Sefu abo bari shari abo bakabanga kiboko kokowete nabandi bakabanga aragenda abakubita kadimu none haraba uriya muzahirwa amukubita bench umuzahirwa ararakara umuzahirwa wena Eric ngenda imana itarangiye yigira kwa furaha ahacumbitse uyu mutoza yari mu murongo mwiza cyane urabigarukaho umutoza icyabaye rero umutoza muri meeting nyine ya nyuma y'abakinnyi oya ntabwo ari meeting ntaya buretse gato imyitozo irangiye abwiye abakinnyi ati ku munsi wejo turaha amahirwe ababana ati kuko turi kubaka ikipe cyane kabane niba tumaze iminsi dukora na afite imyitozo Kevin n'umutoza rwaka baramubwira bati no nibishoboka abwira rwaka yubaha Kevin ku kazi kw'abareyo bamukunda ravuga ati Kevin singusubiza abwira uwitwa rwaka ati I am the boss. Ndiye manager. Ati checheka. Nze ndi manager. Rwaka rituriza. Imyitozo barayirekira rangira. Muhire Kevin Rwaka. Na mitima na imabure bajya ku ruhande. Bafata telefone babwira Jean Fidèle. Babona aho yari yibereye. N'ubuyobozi. Bati umutoza rero ibyo ari mu bito byumva. Turabona chaka kuvuga. Kandi umureyo hano hanze yakaniye. Adivyo baraye jo tata tse. Ubukaho twari turi uburyo bahavuye by'igitaraganya bahita bagenda. Aha. Mu kugenda rero bahita bahurira hano mu mugirwa hagati n'abarimo Kevin na Rwaka na mitima na Aimable nabwo abakinyi bakuru n'abandi wasiri yarahabaye niwe nabaje kumenya Gabaro Ben ntiyakandagiye ngo ndimo ndagenda mu mazina Patrick namenye yarahabaye abo bari bahari bo muri Lyon Sport bahamagara umutoza bati ngwino dukorane inama tuganire kuri match yo ku munsi wejo ubuyobozi n'abakinnyi bakuru turebe icyo twakora twazinyima abakinnyi bashya dufite abana turebe uko twabigenza umutoza ati ndumva ndwaye munda atangira kubagara igifu atarikejo atarikejo ariko wamugana ibyashoboka atari match arwari igifu urumva mutangaza arababwira ati ndumva ndwaye simeze neza rwose munda arikejo nzaba meze neza Bati none se ubwo nuri gukwepa ibyo dusheke kuganira baramwinginga aranga baricara rero abo bayobozi n'abakinyi bipangira uko ibintu bizagenda baranapanga bati rwaka uratoze imatch banga 11 boya baravuga ati naza nayo natwemerere ko kwakira journalist arajya muri stade rwaka itoze niko bahise bapangiraho urumva urumva ko yari yakoroganye we arayaraje uje muzahirwa yari yakwepye ngo atayigira kuryoshya weekend yo gake aramubwira ati ave mwana nzambe ngwino twagushimye ba Kevin bari bamukunze ngo ni umuzamu mwiza batigaruka uryame hakiri kare utegura match Kadimu nago ba Kevin bamwemeraga ndi mutoza ari bamwemeraga n'uwo mutoza n'unatungurwa agiye ahuko nawe arashobora kugira ngo n'amasezerano afite n'uwo mutoza Eso wa mukongomani wa ba Kevin. Kano mozamu mutangaza? Namozamu tuvugisha bambesa abantu bose bemeye. Sa mashota akomeza batakaba. Bamuteye badasanzwe. None sereka nkubaze Faustin. Kadima kiza we, mwabonaga ari umunyezamu. Eh cyane. None se ubuye nuko. None se ibyo wabwiwa. Ibyo se wahora ubigenderaho. Kuvuga ngo yarafropinze. Nawe yafropinga nta gitangaza. Nuri ya yari umunyezamu. Na Kadimu ni umunyezamu kandi wa Lyon Sport wabanye nayo. Turagaruka. Ntarega na muzamu tafropinga. None se ubu Fiyakire ntashobora kujya mu ikipe bikamwangira ari kwitwara neza muri iyi minsi. Komeza rero muri to. Ona na murenteri yari umuzamu mwiza. Aje muri Man ubiranga ibyo nta gitangaza. Hanyuma rero mutangazaji umutoza hagera kare. Cya umugitondo. Kare rwose. Ati ndaje tujye kuri match. Aho bari bavuganye nyibuyobozi bwa bwamubwiye bahurira mbere ya match. Baramubwira bati ko watubwiye kurwaye. Bimeze bite wa mugabo wakize. Ajya kurya iminwa ati meze neza nta kibazo amugaba ati rero wowe banza uruhuke neza urwari ubukira rwose tutagushyira kuri pressure iyi match n'ubundi nta kivuze sinini cyane reka itozwe n'umwungiriza
Tubona abakinyi banjazi. Reke tozwe n'umutoza arakabamba aravuga ati uyu wo mu bagore. Uyu ni nabwiye ko ari je boss numvise nibitekerezo bye nabyemera. Na Zerifani yirukanye. Ubu nanditse makano. Ta nk'abantu ikipe urumva nawe batinya avuga ati ubuyobozi bune intervena. Abamwireke baravuga bati rwose gutera iyi match uyu mutoza azanye ibyo apanga twe nayo dutera. Ubuyobozi buravuga buti umuyobozi aravuga yageze agatangira kwihindura nimo baravuze ati aho kugira ngo duhebe Kevin aho kugira ngo duhebe abakinnyi reka twemere duhebe umutoza oya baramubwiye ati wowe jya ku Rwanda twebwe buriya niko nico nsomyemo baravuze ati aho kugira ngo abantu busanga bari basanga bamukemanga ariko nawe yongera akadomo mu kandi aho kugira ngo nubundi kontra ye yagomba kurangirana n'uko kwese urumva akabari birarane bari bakimurimo birinze kumwirukana urumva ariko bamukemangaga nabo ruhamwe ndere rumwe wumvaga bamwe bamwemera abandi batamwemera ariko nabona ko twibukiranye arategura match urabyibuka igihe twakira Boneri yaratubwiye ati nyamara ati nge ngiri inama Lyon Sport ati mwakwishakira undi ati nganira n'abakinnyi oya abakinnyi ntibamwemera naba bamuhireke ve n'ubusanzwe ntibamwemere kubera ko ubwe yabivugiye ha Boneri ati twaramugwe waretse tukikina akanyarwanda namuhireke barabivuga gato ibi bintu ko twabikinye kuri match yamukura tukatsinda kimwe bigoranye musanze kazi kadukubita apeli radukubise turi muri ibyo ngibyo ngo bya batatu wabihinda tukigomera muri gakondo yacu ko twe dukina ibyo tsanga tumenyeri ubwo rero uyu mutoza baramwangira abana b'inyamirambo rwose rwaka bamwungiriza barya bamwita Frere eh namazima kandire abana baraje nese match barayibyimba Mazimaka burya ngo ni ewana yarababwiye ati Kadime ndiyaye nawe ngo yashwanye n'umutuzi Mazimaka aramubwira ati uyu nabya Kadime uyu muzayirwa Mazimaka turugamba n'urwane ati giswari ndakizi neza ndarwana nawe uri kumubwira ngo ntazaserebure bya bintu atakazi kanje mu nshinga n'uko umuryo cyo cyo kamubwira ni itware neza muri iki gihugu uzarya amafaranga wirinde bya bintu wirinde bya bintu Mazimaka aramubwira ati genda muri agent w'ikipe natwaye ibikombe urumva ubwo ariko Leonidas kigusetsa ikipe Rayon Sport yateranyije kubera Kevin ngo nta nimero kabiri wari ufite umwana kabanga bamuhamagaye mu gitondo mvuga ati hambira ibikapuzi urumva kabiri ntawe bari bafite se reka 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 muramu yari umwana muri abo bana ntawe yari umwana ariko nyine ashobora kute reka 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 ahubwo ati umwana kuri iyi pressure abana barakina abana kuri iyi pressure umwana ashobora gutungurana gakina bakiri bato n'umukuru niyo mpamvu tuzahora muri sirikulasiyo na petit scoron yagikandagiyemo arasgoza n'ibyo ngiye bakinyi bakiri bato nakana mugire roje none si yaburiya mutoza roje ntiyari gukina bakinisha abanyarwanda roje baramubwiye ati mujyana muri stade ya rishari tuzahora muri iyi sirikulasiyo y'abasore oya roje tutabe mutangaza ajya kubwira ati umupira w'inyarugenge n'ubuze tutabe expose abo bana umupira nutegurwa rero ndasi kandi ibyo bategurwa bizi reka kuzana iby'abana muri stade amahoro stade ingana kuriya ntabwo ari gushora abana na rusaku ngo ubabwire ngo bajye gushakira isinzi Leonida mukinya atarawufunga nari we wabateguriye match zindi wajuka abakinisha na Bayern na za Kadi none sabakinye ko mvuga ko nta cyari kimwe abakinye n'abakinye ko mvuga ko nta cyari kimwe abakinye hari abakinye bakuru tugire mu match umva byabaye cyari iki ko nta cyari kimwe igitego cyagiyemo ariko match yari yarakinwe nta cyari kimwe nta cyari kimwe gukinwa nabo bana badafunga wowe ugabona ibi bitego byari no kuboneka ariko urafata abana abana barafungura bagakina ariko inari nizigiba ngirishanwa bitateretsemo bitabateretsemo abangaba katege y'umwana yarahuzaguritse bitabakura mu gihe abasase bo ntibahuzagurika ni nabari kubara ngo bane makaru iri match yireke match mwembe ubwanyu muravuga muti nta kintu twigeze tubona we nyine nabakinyi bari bahari ariko none abana abana cyo bari gukushobora abana byari gupfira kumirari hari igihe umwana ashobora kuza gakora kantu ahubwo mukume iki ikintu kitwe rwakane bamaranye icyumweru ko atabasimbuza abasirimu kuba tudafata risk ngo naroje naroje ufite kontra Leonida niwe wabivuze neza abana abana ntibategurirwa kubagabo abana bajyane kunyine kubandi shaka n'abandi bagenzi babo bahuri ese wa wundi wawe yarakinyira
Ura bakeve baramaganye aracenga yarishuhije yarishuhije arakonje yarishuhije bakeve baravuze bati ibintu byabana ni wambwiye mwashaka bakina tishatwa oya bare bagarishara byo mu gukina none subu umugire roje nasanzwe akina mu myitozo ntiyari yabamaze peti score sabare nti bamwemera nacenga ukatagiye kandagiye reka nkwereke mu wangeritse abantu witwa Sefu yafashe utwe ruboneka ruboneka niyo mukino nzongo abakinyi byaya maranga mutima yabo ruboneka arabura na maranga mutima abura se Namaranga. Kubi akanase ni yabuze mu kimaranga mutima yaho ngaho. None se Sefu ni yakinye neza. Bishari ni yakinye neza. Ubwo mwambiye muti nta kintu cyari. Ah na warebye umupira byiburire. Mwambiye muti nta kintu cyari cyari. Ni wahageze. Wahageze. Wari wicaye mu byogo byawe. Genda ibyo umuceri wawe mu byogo. Ubivise. Ubivise macye. Na wayirebye na waciye. Mwebwe ubwanyu mwabyivugiye ntago navuze. Mwambiye ngo nta kintu cyari kirimo. Ni mwari muhari. Ariko nanone umupira utari gushora amabana. Niba mumbwira ngo nta kintu cyari gihari. Nibyo natwe dufata ibyo tugenda. Tujye kujya mu kintu ko wagenze. Umva rebone da kitarabonetse. Ni umukino w'amakipe amaze igihe yitoza afite abakinnyi bakomeye. Hari yatubwiye ngo ndera. Sinzi watubwiye mu bitekerezo ngo yabonye umukinnyi umwe gusa. Nde. Umuzamu. Ariko Rishari ntabwo wamubonye. Rishari se ntiyakinye neza. Kevin ntabwo wamubonye. Ubuse Kagenya Gilbert wa Peri turaza mugarukaho. Ku muntu washakaga kureba. Yarabarebye. Hari ibyo yabonye. Gana ijuru. Gana ijuru. Hari uwakinnye nawe. Ni poti imwe yonyine. Hari utarabonye ko patinariya ya Mabure. Nanuza uyikinishe neza yafatisha. Bafite umutoza mwiza. Ntabwo wabonye ko muzungu nubwo atari umwataka. Ariko wabona agakina umupira. Ariko ubuse tukubwire ngo Arisene ngo yaze ngo. Arisene yafashe umupira umwe wonyine. Mukiba afataga Baraka Mureya. Turaza kubigarukaho. Urumva? Ariko nago. Leonita ntako faye 11. Fose tujyane 11. Tujyane 11. Duhere kuri Leon Sport. Duhere kuri Leon Sport. Fose simvuze ngo ufate abana 90% kujana cyangwa 80% kujana. Nyine wamenye diza. Ariko ese uwo mupira utagira umwana umwe nibuze uvuga uti uyu nguyu ureka fateriske nabonye. Afite impano reka mushyire muri uyu mupira turebe kwa izi matches z'abana ukaza uhoza mu basaza ariko sabana ntibakina matches za gishuti bazabashyira izi regarding pre-season iri matches barabatunguye ariko z'abantu basimbuye ubuntu bangana n'ubundi bukuri yo Rio de reka tuyinjire mu rero uhora muri yo muri yo circulation Jackson Runanga ari mwizamo bara namushimye kabisa yafashe neza baravuze bati nta kibazo bira nk'ibiri yapanguriye rwose Emmanuel bita kabange wagorira rwose yarahabaye ku ruhande rw'iburyo nagakikibuga cyamutonze niyo wafata umuntu w'umwana ntiyaza gakina Ganijuru yarahabaye ku ruhande rw'ibumoso Ganijuru rwose yagaragaje atamasezerano ndayakeneye yerekane rwose afite inyota Emabre na Mitima bari poze bagafunga baro rwose ukabona barakina nagihunga bafite hanyuma hagati mu kibuga niyo nzi muri VSF baro nk'ebyiri za mbere zaramugoye bijyanye n'imyitozo ariko ahandi yaserekana ko ni kiungo mu kabaji ayiryamaho ayikina na match ubundi kenshi arazikina yabujya ngo yayifite nibwo ibintu biba byagenze neza harimo Rishari abantu bataje kudukumbuza Pierre rwose mu rundi ni umukinnyi pe nanjye aho namuriye muri ya kipe ya Muhazi ariko ndabamuhaye idasara bakumirwa n'amashyaka ya kera Muhire Kevin yarahabaye yakinye neza narata ibitego Imo kazi yo yanyuma yarase kabisa turabigarukaho hanyuma yajejejeje uwo bita Charles Bare cyari mu kinyakinye neza pressing ya atari agerageza uburyo bona ko uyu musore ashaka yarawe n'ikibazo cy'abatoza uya zawutera muri Rayon Sport ifite umwigisha mwiza cyane hanyuma umukinyi uri hasi we sha uyu kuki muhire Kevin batabaza ati kuki yambaye umwambaro wa Rayon Sport iraguha haji Ya paro zamurengana ga kibuga cyamubanye kirekire ariko umuzungu wari umunyaturuka ngo yari yababwiye ati amakipe yombazane Godion cyacha ti bya za Godion byanyu binyerera hanumbira bakinyo barabibonye ko banyereraga bakitura hasi menshi hanyuma rero kuri atake hari umuswa ari gisambo we nizere ko yatacyambe jezi ya reyo nimero 24 oya yenga uwo mwata ko banjemo ntabwo ari wura yari simbe koko we Teodo 27 yaramubonye yajya ngo yenga yari umuswa cyane rwose imipira kuyifunga bigoranye aba ngabo rero nibo babanjemo n'umuzayirwa ariko yari ari hasi hanyuma rero EPR mutangaza agikubite wirukanka bari bahabaye kuri harimo Pierre yaragarutse mu kibuga nyine umunyezamu amaze iminsi rwose adafata arahabaye rwose kaza Kagege ariwe byiringiro Gilbert akaza
umusore witwa kuri gatatu Claude captain w'ikipe akaza axe yari n'umunzo tanga ndetse afatanyije n'umuntu witwa Yunus witwa Crema telefone yari yifunza aho gati byo mu bintu byanyu kunyinisha n'amasezerano acacaca urumva Median witwa Frodoal mugira neza rwose yarahabaye hakaza imbere ye hari ruboneka Jean Bosco nawe waruhabaye mu gihe kategaya nawe yakinagaye nyuma y'umwataka ku ruhande rumwe rwacagaho Gilbert warafinda urundi rucaho witwa Baka mu gihe umwataka yari mugisha yari witwa Muzungu bakunda kwita Olivier nyine niyo watakiraga ikipe ya Apple Football Club mu kinyi mushya kuna rutayizamu numwe urafite abo nibo bari bahari hanyuma rero match irakinwa cyorewe ni Das avuga ni wabura gu kushira kabazo kumikinira amakipe atari yitoje yaramaze iminsi kabisa ubona nta myitozo abakinnyi bamwe batondwa n'ikibuga rero barahangaye ikibuga n'ikinini cyo nicyo cyamere sika ka Pele Stadium bari bariho barifatishije utera barirenga buri kanya kandi ka 190 bari ku ijana utayifunze kikugera urashiduka yakurenganya bari barabarenganaga ikibuga rikinini bamwe barahagira oya urumva imita ya mbere wabonaga kuri yo sport witwa kategaya abantu bahise bavuga bati duru yawitakaje kangahe tsiyera titiravuga ati kamuvanemo ariko nuwo yazanye nawo ko yakategeza umupira ko imacha na gariyo imacha na gariyo witwa mu Madrid pipe yahise areba kategera avuga ati uyu yaza no kutanga igitego atakaje baro yatamaze gutakaza baro nk'eshatu tsiyera akura amazana mora amazana ariko ubwo ukabona ko witwa Baka na kajeje patinari yabo yari meze neza cyane ku buryo wabonaga ko uyu musore witwa Haji bavugaga atacyo yatabaraga ntacyo yatabaraga ku rwego rwo gufashaga nijuru kajya ajya ukabona ko imipira arimo arayihindura nubwo wenda sanga defense ya Rayon Sports abwiraga ko yari pose imeze neza ukabona irabyitwaramo neza pero ukabona ko yabura umwataka nyine ushobora kujya muri iyo duel uretse gushaka gushyira espace ya Muzungu ngabe yakwirukwa nka cyangwa cenge wareba n'imipira kategori yatakazaga nayo yari ya mapasi ya nyuma nayo itaragendaga ukabona ko ni nyina apele meze nkari menyeranye kurushariyo icyo gice cy'ambere apele kirukankamo neza kobera ko apele abo benshi barakinanye umwaka ushize ariko keva akavuga ati bona abakinnyi ba benchi baraza kuruha urumva rero bibaraga urumva ukomeze dukine barakina awitwa mitima yatsijwe na Nsoro yashatse gukora controle cyagitego cyari igitego yigeze kugitanga kuri kiyo nakira yari yagitanze nuko ari umusifuzi wo mu mwaka contact ubwo ara mupira barawutwara rwose harya ni Muzungu yahise gukira Muzungu araho mu papo zaita akira fite ariko umusifuzi Nsoro aracyanga avuga ati habaye mikosa mitima hanyuma Rayon Sports yaregerageza uburyo ari mishati rikomeye cyane ryagana ijuru umunyezamu Pierre abereka rwose Pierre umupira ukuramo sha buriya rero ndabataza kubesha umunyezamu Pierre nawe nuko yabuze umwanya nibyo nzira yakoraga no Pierre yabikora uko iyi match ikiza cyawe iyi match harigaro sinakubwiye ntibaranganya iyi match Pierre niwe wabaye apeli kwari uko ari agahararo mita ya kabiri batch na Pierre agahararo naho ubundi rwose Pierre ntacyo yaratwaye save ya Pierre yakabirizwa cyane kurenza ya Yunus yarakinaga pe ukabona Yunus ni umudefenseri mwiza ariko akagira confidence nayo nk'izo za mitima ukabona hari aho yemeye urumva imipira yitakaje maze Lyon Sport cyo gishot se cyaje ryarira cyari mu gice cy'amabira cyari mu gice cy'ambere umupira arawupangurura yana yamushoteye kure Pierre umupira ushyira gose muri cyo gice cy'ambere ni nk'amashota ngaho yagaragaye ku mpande zombi wenda bagenda bayoherezamo ku buryo uvuga uti urebye apeli nimaze guteramo imipira ibiri Lyon Sport umwe ariko Lyon Sport ikagira imipira myinshi yacaga imbere y'izamu ya Pierre ariko abona ari kugoreyo nubwo tuvugagana mu izamu harimo na Kufra Charles Bale nawe yafashe poto igahita ica hejuru ubwo rero igice cya mbere kirarangira icyo cya kabiri uwitwa Ramazani wa mugani wawe Rondas iyo udakina koko n'ubukire Ramazani Median yamaze gupfa ubwo uwo witwa Ruboneka bamuziritse witwa Sefas ukina n'amazone nawe kibuga cyaramugoye Frodoware bukanya nimo aragaragurika Keva kajya mutera ncobo yatabaso Rouge Frodoware yarayifite ko yakoze amakosa menshi nta mupi ari inkweto yari yambaye Keva yarambwiye babwate uyu mutwe oya cyaramwandikiye ngo atuye ntarakinira ku kibuga cyo kimeze gutya uyu mutwe ari Keva nawe abayotsa cyane ariko apere ngo yarahashye urumva cyane amigurire turayijyaho kuba yabaye no yo Gilbert bagaruye ngo yakuze abakinnyi Gilbert na Muzungu gaki ariko Frodoware ngo narisene ni mwiza abantu arisene reka ako ni match imwe bakinnye ariko bare oya nubundi saho bavuye yo bavuye se barakinaga bigaragara wa mugani nge muraza kungereranya arisene na Baka
Ari sena ari ari kuze mu sena wa mugutse n'ikibuko. Nase sena bikubwiye. Bakarikamata. Ari kamata ukamana gafite umupira w'ujanja. Ikintu wenda bura nawe ni igikorwa cy'anyuma. Nase byanyuma bya sena byo biba ari bingahe. Oya ni kandi sena atafa kuvyo no bitsinda bitego by'umuntu kina faze retura gatsinda bitego bingahe. Kabaka kari no mwitimu yo banyamahanga. Kabagaragara ariko utoza mwiza akakabwira tire kuri zo baro. Nyine gabo utoza bashaka pressure. Bakashamura abafana. Bakakubita duce ngo nkatubire. Abantu bose bakabona kabisa no kumwaka umupira ntabwo ari kenshi. Oya azino kurekura agafungurira zone nimero kabiri wabo akanyuraho neza. Akagenda yego. Barapora risene ugenda kifunga. Urumva? Risene ari mwiza. Ariko nyine yakaharokaje kuko risene ngo harakazi yakoze ndi gukurikirana ngo yarayambye cyane mu bihe byo hashize byo hambere. Bityo rero nawe ngo abagomba se? Ngo abagomba guhemba. Irusizi. Yee nuko. Bari twakomeza. Oh yes. Ndagenda. Nta gatoroshi ninyuriza. Ahubwo jo no kwitwa ikiboko. Hanyuma rero mutsabaza. Igice cya kabiri. Nta gatoroshi ninyuriza mu wigenye. Akirukanwa atarahikinira se. None. Ayo mafaranga se akajya he? Shawe rero ndaza. Oya ngo hari abantu. Bakareka rero ngo tugende nawe yari yo genda ariko tujye muri za marine nawe urire yo ngayo. Uko umupira yerekanye. Awerekanye muri match ya kabiri atagira ngo bapere ni leyo ubu rero umuhihibikanira ari kugenda akabwira ati rega nuko ari ubwa mbere ngo naga kibuga kibuye yamutunze rero nanga gukira ni chipe uvuzemo ngufite niyo pressure mugiye arimo bareyo barimo guselebura bwa ati ebona waramuducije ari umwe mu bakozi bareyo baraje kugira umuyobozi ati kwa mwana rero ku Yarisene na primenye ndayiba undi we yambwiye ati bajyanye na haji koko bakagenda nako nubundi bose bari ari problem zimwe ja haji ari ari haji asimbuwe nande Baise bazana uyu wa Mifaya nyine. Koko wete ariko bazana n'undi mu sayirwa nawe waje mu mwinga. Ako we sinavuga ngo ni bibi cyane we yaragerageza. Abantu ntabakinyi bakibaho. Bibi turimo ntabakinyi bakibaho. Hanyuma ubwo reyo mpinduka nyine yakoze nabo hanazamo yu Desire wo muri ubwo rero wabaye muri Marine. Yaza kuri ataka ubwo ni we wasimbuye muzayirwa ubwo ni we twatwitiranye. Ni we wasimbuye kuri point. Yenge yenge. Uwitwa yenge yenge nyina famo ariko Leonidas icyahise kiba uwitwa Frodo ari kubera kunanirwa no kubera gucengwa na buri kanya na Muhire Kevin Kevin isagira icyambwe ni uwitwa Richard barazamuka urumva peri kubera ko bari bizeye bavuga ati ruboneka reka tumuvane muri Mediana ajye inyuma y'umwataka wenda ashaka kwihuta kurusha Ramazani aho kanya peri Mediana yahisemena nk'icyambo uwitwa Kevin na Richard bayigiramo icyambo rwose sefu yagara Amazone ye acunga na ruboneka Barishari bari doga. Imipira nuko bayihaga abantu babaswa b'imbere. Kane Charles bari ageze havamo wabonaga ari wago ya peri wayishotaga. Yego. Aho nibwo Kevin yaje kubona uburyo bukomeye igitega abantu bose bari bakibaze. Amena tanye marwose ari kumwe n'uwo bitishimwe Pierre wenyine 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 kabisa. Ara mudepurasa ara ejo ni yo dusetsa gatugura turi amwana afite umugongo muzima ati uburyo narinzi ko yaguye Rwanda kagaruka mu rundi. Pierre reflex ya ta. Ariko akazamo n'amakoroneri babonye urayibuka nabyo bikaba kavuye ari ya Pierre kayapanguru urumva bigira nawe yigagaza noneho nsoro adukorera dushya nsoro nawe ikipe ya tamporeje urabibona ka Pierre irimo gutamporeza umanitse minota 3 ashyize minota mike yongeje abe yaravuga baryamye kuvaka nawe yari yarushye cyane nawe uburyo kivuga none se we buri abaheruka bya physique cyangwa ni kibuga ni kibuga ni kirini numva nuwara afite igipresa nama match mu zamahanga heruka none se aheruka gusifura gatiri ryari ubizi ubizi no mwaka no musifu yari yananiwe nawe yari yashize uri arubuga uzabazengereza none yashye minota myinshi inaniriwe urumva wa mugabo uzabazengereza akaza inga yanisikaze akazi filimi zakorerwa hajemo n'amafirimbiye atari ngombwa ya buri kanya yo kwigisha ibintu byo basifuza imara kuruha gutangira kwigisha abantu wakinyi waretse abantu bagakina umupira kwihuta ariko ko mbyumva Apele yari ifite abasimbuje Apele yasimbuje bari bake Apele yasimbuje Gilbert asimbura barafinda noza Irisena asimbura ba Gilbert nyine barafinda ni remplacement ebyiri Apele yakoze Niyo ya Ramazani nyine. Nubwo nagayaga me na tiyerinda mugayo. Harimo n'abana bo mu ntare bagiyemo babiri. Bacije kurangira bagiyemo pe. Bagiyemo bacije kurangira. Zimbuye nde. Narengiye kugaya tiyeri. Ntabo bashyuhije barashyucha. Barinda barenze. Reka tufate ko ntabo. Ndagaya rero tiyeri. Umwanyi wanje ndakunenga iki. Umaze igihe utoza abana. Ikipe ya Peri ni ikipe ibigomba no kudevelop ariko naga bazi ubuze no amaze iminsi ndato arabazi uhabura numwe wavuga uti nibuze rekana wagemo abaje muri pressure
abashire kuri pressure bawugwire hejuru bamugurukane ubwo ati derby ya mbere ba Ford wari na Barcelona ko bawugwira ese Leonida ubutsieri yatsindwa niba nana amasezerano naramona cyangwa wenda niba naye afite nta gitutu yabariwe ariko se Ford ku buryo haburamo n'utunota dutanu uhumwe umwana koko yorere umwana arasiya nabo dore ni ahanga aha batoza babazungu rero dushwane bo nyina aba batoza b'abanyarwanda baravuga ati ntibinturukeho akemera akavuga ati reka nge nkinisha basogokura aba ngaba basaza hato ntatsindwa bakantuka ariko umuzungu aravuga ati njyewe icyo ndiho ndakizi reka nemere nzane n'umwana nawe ntangire kumutoza kuzavamo umukinnyi w'ejo hazaza ariko umaze igihe utoza Bayern Munich byanze bikunze iby'abantu urabimenyereye umukino neza utafite icyo uvuze urarangiye neza nta n'umwana wo muri iyo ntare ushyizemo nawe ngo yigaragaze reka mukanya ndamuhamagara tsiriti imana mwamujye umaze cyangwa kumaza yirayiti ntabwo nabyihanganye umusiramu nawe oya ntabwo nabyihanganye ntabwo nabyihanganye ubuze twaba ubuze twese umupira mu myaka iri imbere umupira kari w'abakiri bato twaba turerera iki zari zakinnye nibyo abana nibo babanje oya ariko abona abana ba Paris azi n'aba Paris Saint-Germain bari bakinye bari bakinye abana barakinye none bahawe 90 none ubwo aba Paris bazakina ryari abo intare bazakina ko bamara iki intare zindi bavuye muri champion bazakina ryari tunakira mu kicyo cyaka ariko nabo wari umwanya wo kumva urwo rwunyu rwo mwenda wa APR yego se nabo bari wari umwanya wo kugira ariko Leonida igitutu kiba muri aya makipe akase utsinzwe iyi match ibyo ari kuba biba ibi ngi yaza kwitsinda uri mu kumucurikira kimwe ubu abantu baba bavuga bati Jean Fidèle Rayon Sport ati aya n'umureyo ni gute se yashimye abana kujya badutsindisha uretse bya maranga mutima ubu koko mwishimiye ko ku mpande zombi nta n'umwana mwabonye ujyamo niba ubyo no wabishyigikira ko niba kirana gasogi abana nibagaragare nibakina na za Aisiga nibagaragare nikosa bageze muri competition nyine bagende bakina match bikare nyinshi uyu wari umwanya oya ikipe hari zitazanakina na pre-season zana no gutangira imyitozo kubera ubukene ariko uyu wari umwanya wo muri pre-season bazakina muri pre-season bazakina hari ukuntu nka Rayo igira gutya igahera nko kuri vision igahera kuri abo bana bazagenda bakina niba umutoza yafashe nimero kabira kamuhengeka muri axe yarayo bego afite umwana wo murax nyina ho ni yane nyine ngikubwira nyine nahaga umwana si yaravoma ni yanenge wabyihorere ari giye ashobora abagiyemo se ko abagiyemo nabo ko nani ikintu kirenze bakoze mutangaza ni duguma gutya ntacyo tuzije umupira uzahura nyine muri uranenga amakipe kuba atarakoresheje kandi ikigusetsa Foste ubushize Jivena ari yavuze ngagiye kusana abakinyi babana niwe mwamagaje cyo vujya kumanuka urumva cyo vujya kumanuka kwabyanze umva mwebwe muri kunyuka yavuze afite amareranga asegenda gakiye Denis icyo ntemera ni ugufata abana ijana ku ijana ukabashyira nta ikipe si ari ikipe zo kubikora ariko kuvuga uti reka mfate yemete kwa mushingizaga ariko reka mfate abana babiri umwe mukire mu mukino wa gicuti nkuri yemete kwa mushingizaga ntacyo bitwaye si washingaga Kevin umwana yazakivanze mutoza si washingaga Kevin kandi nyine nange ari byo ndimo Julien mete kwa mushingizaga wabwo ndasinze umubare we yari yateganyije munani ariko bya wa munani ne beshi Nani gani cyo amamagani yavuye byanze bikunze gufata abana bamaze imisa akoresha muzo wafata umwana umwe ukamushyira mu cyari kongera iki byamwongera iki byamva none se abakinyi bazaboneka bigenze bite ari uko bagumye none se Pascal wari kumubanza muntu amaze igeze aha umwanya si umwana kana mujeroje ni iyi ni match y'abakinyi bakuru igitutu cyari gihari abareyo hari n'abari kuva hari avuga ati uburyo ninjiye bingoye bamandagira ahubwo twari no kubona ibindi bidasanzwe bari kumanuka stade bagurukana na president bari kumanuka bagurukana na president nazira ntebe zicwa kuba zaravuyemo nubwo tutabikigikira ariko nubona iyi nationali yacu ni yandi mujya muvuga ngo bahari nani bagaruke bakagere ni bagaruke ubwo rero ino match tuyikorisozaho abo bana bazahabwa umwanya mu myitozo no mu bindi tuyigira ministeri yasabye imbabazi tubyawe ndetse twavugaga byo ni gusaba imbabazi twahereyo kubera akavuyo nyine ministeri yavuze iti rwose ibingibi turasaba imbabazi ntabwo bizongera.